Tuturirimba, tugarimba, tugasirimba. Ngo umuriro watse. Kugira ngo twumvise abari kure tugashiraho tekino ikagira urye. Ngo watse, ngo murebe, ngo umuriro watse, nta muriro watse. Na makuru hawo n'ukuri kw'Imana ntambuye. Ese muje mutekereza ko ahari tuzasohoka mu mago ari ubwa nyuma tutazongera kugaruka mu mago. Muza mutekereza ko ahari tuzozinduka ubutazozinduka uruka kandi. Tujye dutekereza twibaze, ese iminsi yanjye irangana ite? Ndagana he, ndava he, ndasha he? Uburyo bwo kwitegura gufa ni ubuhe? Mukwiyeza. Birebwa ngo umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatungana ngo azobageze gute? Azobambaye ikintu umuntu ntazaba ikintu akiri umukorari, azaba ikintu yamaze kwiyeza kandi ngo kigirira nyiracyo umumaro. Isi yose umuntu arama yose ngo niyo kwitegura gupfa, hadakuyemo n'umwe. Hari ibyo bita desere, utu two kwitegura makwe no kujya mu tundi tundi ni pasta n'utuntu two kwifashishaho. Ni ukuvuga ngo si cyo gikorwa nyamukuru turiho. Nyamukuru ni ukwitegura kugaruka kwa Yesu. Hari umuntu wagiraga ubwoba bwinshi. Tekereze wenda ko nari mu rushabuke, noneho ngo bamutunga itoroshi mu maso, abona n'intwaro akajya abwira abasotayiri ya muri Congo ngo nibamukureho iyo mbunda ngo ashobore guhumeka. Nimunkureho mpumeke nyabona. Bwana sifiwe. Sinzi niba wa musore bashyize ikintu cy'itelefone cyambabaje cyane. Ambabaje rwose kabisa, ariko wihangane, ibisanzwe. Bwana sifiwe. Abaririmbyi baririmbye yandirimbo nongiyo nayibushe niyinga ngo amasezerano yose ya mwaririmbye rwose kabisa. Imana ibahereze umugisha. Pasiteri Matayo, Imana iguhezagire. Twongere dushimire Bishopu wadutumiye. Simenye kukivuga ariko mvuze gutyo gusa ngo ndaha agaciro cyane icyo yakoze kudutumira. Imana imuhereze umugisha. Abandi batwakiriyeho bakorana Revera Kado, Imana iguhezagire. Abandi navuga wenda byaba ari byo tugiye guhekeramo, ariko hagati aho turashimye mwese uko mungana. Nubwo tutavuze amazina ariko turabashimiye. Imana idakiranirwa ibaha umugisha. Kadusome rero igice turi buganire. Turasoma
Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 12 turahera ku murongo 16. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 12 duhere ku murongo w'16. Nuko abacira umugani ati hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane. Nuko aribaza mu mutima we ati ndagira nte ko ntafite aho mpunika imyaka yanjye. Aribwira ati ndabigenza ntya, ndasenya urugarama rwanjye nubake urundi runini abe arimo mpunika imyaka yanjye yose n'ibintu byanjye. Nibwo nzabwira umutima wanje nti mutima ufite ibintu byinshi bikubikiwe imyaka myinshi, ngaruka urye unywe unezerwe. Ariko Imana iramubwira iti wa mupfuwe, muri iri joro uranyagwa ubugingo bwawe, ibyo wabitse bizaba ibyande. Amen. Mwami Imana yacu, tugirira ubuntu n'imbabazi bivuye ku Mana. Twejejeho umugayo umubyo twavuze tujya tuvuga dukora dutekereza uburyo umwe n'ubundi tuboneka tugayitse utubabarire, ubabarire buri wese muri twe. Umucyo w'Imana amurikire amateraniro ahereye aha habona, kandi imirase y'umuco w'Imana igere mu mitima y'abantu. Baraga z'umwijima zitsindwe, Satana kubitwe hasi. Uwiteka ganza ubane natwe, uduhereze ibikwiriye bivuye kuri wowe Mwami. Tabaritwe izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu. Amena. Abgo nuko ndinda ariko siko naza nshaka ngo ngire akanya gato mfite nicara, ariko mfite amakenga yanje ko ndinda kandi atari cyo nari ngambiriye. Kindi ngira akandi kandu kangoye cyane, zankunda ngo amafuti yanjye sinsigaze na makeya ntayabwiye abantu. Ejo batazogira none nzanahisha kugira ngo batayamenya. Kindi nuko mikrofone izinanira, noneho nzampera ndimo nikoresha ngasanga nayiretse iraha abantu ndibumve, kandi bigaterwa nuko nibagiwe. Ubwo rero nta wundi mutima wenda gutekereza ngo nimanure, ariko sinzi nyine hari igihe ube gito bw'umuntu butava inyuma bwose rimwe kagenda asigara udushukire twabwo bene uko nguko kutwo ngutwo no kutubabarira. Nimubona rero turayimanuye kugira ngo bifashe n'abatureba, wenda uze kugira gutya ndakubona huri uzobukoze Imana iguhezagire cyane. Bwana sifiwe. Hari igihe tujya dusenga
kumva wenda namasengesha ariko tumenye niba ariyo kabisa. Sanga tuyafatigiye kinini tukasenga tukagerekaho namarira tuka yaba ngombwa ndetse tuka sinzi n'ibindi tuba tuyagerekaho. Sanga ko turasenga ngo mana nguzompe iherezo ryiza. Mana nguzombe iherezo ryiza. Sanga tubirimo turabikunda twese dukunda iherezo ryiza. Nta muntu uryanga. Tukabisengera mana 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 mana. Ndagira ngo mbungure igitekerezo. Kusengesho nta munyembaraga uzuri senga. Sengesho ry'umuntu wese mutimu amiriza ko ububyanze hari yogirirwa amahirwe wenda kwiherezo mana teze basi no kwiherereza araho ngaho uzonibukira uzombiherezo ryiza mana ariko ubu nyine byaranze iherezo ryiza. Iyo uja gusohoka mu mujyi wa Kigali uzunyura ku giti cy'inyoni kaburagiye utyo kaburagiye utyo hari n'izindi ziri. None rero umuntu akavuga ati aba bagira imiduga bakavuga batinda kugira ngo mfate neza essence ndafatira kuri station ya nyuma soka pite shiriramo n'indangiza huye pite nterere imisozi canga nkate mbendagiye basi bwa nyuma soka mu mujyi. Iherezo ryiza ntabwo ari ikintu umuntu yokwirukanka muri isi yivuruvunza ngo ku igoro rya nyuma ngo uhite utora iherezo ryiza nguri tambukane. Ntabwo ari ikintu giteretse ku mutwe w'ikibuga ngura ngurirukano shiku uritambukane uhite wirukanga ngo ukomeze ngugende nti byakunda. Iyo si isengesho n'irya abantu batsikamiwe. Erega na Balamu wari sabye yari umwe mu babarwa nk'abantu babi cyane ku by'Imana utabaho. Hari ibyaha nka bitatu bibi muri Bibiliya izivuga Bibiliya izibivuga ikenda gukora igitangaza. Kamabwire gusa kimwe muri byo byakora bitatu. Cyaha kimwe gusa muri byo kwari bitatu. Ni cyaha cyakozwe na Balamu. Ngo yagendeye umwami inama yo gutega Israheli umutego. Israheli iwugwamo neza. Irafatwa. Mu ijuru no mu isanzure ni kuzimu no mu nyanja. Isirahumirwa. Isihura n'ishana. Kubera umutego wa Balamu wa Satani w'igitangaza. Yagendeye umwami inama yo gutega Israheli umutego ikirabo gutya aragipanga ushira naho kubite gutya ndakwereka uko uzobashobora. Uwo yari afite uburenganzira bwo kuvuga ngo mana nguzompe iherezo ryiza naho ubu nyineho ntibirimo ubuho ndi kuzimu narapfuye basi ntegereze no kukanyuma ko wowe nibukiraho. Bwana sifiwe. Ba Kristo. Twiteguye kuzabona Yesu. Bona nkubona pano ibyo mu gitaramo ngo mbonye Yesu. Twiteguye kuzabona Yesu no kuzobana na Yesu. Twiteguye kuzabona Yesu. Twiteguye kuzabona umukiza ari mu bwiza bwe butangaje. Bwana sifiwe. Bwana Yesu yuko jo twamungoja rudi twiringiye kuzabona Yesu ashi. Bwana sivye sana. Nicho dutegereje.
ari umuntu wavuze aravuga ngo iminsi yose umuntu arama yose ngo niyo kwitegura gupfa hadakuyemo n'umwe hari byo bita desere utu two kwitegura makwe no kuja mutundi tundi ni pasta n'utuntu two kwifashishaho no kuvuga ngo sicyo gikorwa nyamukuru turiho nyamukuru no kwitegura kugaruka kwa Yesu nico nta kindi twoba twubaka ama building tukazamura twoba dukwiza amazu imidugudu yose za capitale zose twarotoka kubita ni buraya ntabwo ari cyo turiho icyo turiho no gutegereza ko umukiza azaza kwima ingoma tegereje ko Yesu azaza kwima ingoma tegereje Yesu tegereje ko Yesu azaza tegereje ko Yesu azaza ni icumi cy'utakindi ibindi ni ibihe tutegereje ba Kristo ntabyo ndahima ntidutegereje kubaka ntibirimo ngeze numva amantu uza munda kama iterera kika kazamuka ngo Imana irambwiye ngo uzicara mu nzu zorya filiti na mayoneze agakunguta ntabwo Imana izija muri za filiti na za mayoneze Imana yo mu ijuru iyi ariko ndumiwe no kuri ku Imana yo mu ijuru Imana mayoneze zira ku muhanda aha najya muri Nyabugogo ziruzuya twa mayoneze andose ari birayi ni nkota imbugita nuko iri guhata twa turaje Imana Bakristo kama bwira ijambo kera nangiye kurambika mikrofone ndruzi uko twamenyereye Imana twahuye n'ibyago bitabaho twahuye n'ibyago bitabaho kumenyera Imana turuza banditse ima bibiliya umuntu ngo yagaza yandika i bakazana ikidomora cy'amazi agakaraba n'isabune bita ezobu agakaraba umuvuga atemba intoki bakazihanaguza imyenda yera yarangiza kihana ibyaha yakoze n'ibyo azatekereza n'ibyo azayumvira yarangiza agahaguruka kinginga Imana ngo imuhabarire yamara agasoba kandika M ni ukuvuga ngo agiye kwandika yamaze I hagati ya I na M Imana ni ukuvuga ngo harabanza hanyura ibikorwa bitabaho byo guhinda agashyitsi wa Mana njewe ni ukwandika M iba mu izina ryawe ndihana ibyaha bya mama na data n'abashiki banje ndiya nibyabyo mu mutima wanje ndahumirwa ngiye kuvuga izina ryawe wera wa Mana we bivuga ngo kuko Imana yacu ari umuriro ugira gute ukongora Imana irakongora abantu b'Imana Imana irakongora twatugira sasumuna twatunzamo tuturimba tugarimba twasirimba ngo umuriro watse kugira ngo twumvise abari kure tugashyiraho tekino ikagira urye ngo watse ngo murebe ngo umuriro watse nta muriro watse nta makuru hawo n'ukuri kw'Imana ntambuye umuriro watse rimwe mu mpinga z'umusozi Imana ngo iravuga Mose arayibwira ngo Mana nyiribihe ndakwinginze ntuzuye kuvuga mfite ubwoba ndahinda umushyitsi wa Mana Mose arataka araboroga ma ndakwinginze wisubira kuvuga ma ndafuye ndashengaguritse amagufwa arakomangana mfite ubwoba wa Mana we rekeraho kuvuga wa Mana keteka ndafuye wa Mana ma keteka ndafuye ibyago byo kumenyera Imana ufite ibyago byo kumenyera Imana
igitoro ryapfuye yapfuye nyuma y'itotezwa ry'abakristo cyangwa abakristo bazabacibwa imitwe itoro ryari ryagaze neza noneho haza kuba icyo bita kuvanga itorero rigira ibyo ritakaza nisigira ibyo iretse ngo bahurire hagati rihita ryemerwa no mu mazu y'abami n'abatware riremerwa rihabwa agaciro no kuvuga ngo reka mabwire amakuru itorero ryagiye rigira nk'ubuhanya ritakaza amahame yaryo bituma ryuzura abantu cyane gutakaza amahame ku itorero kwatumye rigira abayoboke ritigeze kugira byatumye umubare w'abakristo wiyongera urarenga cyane byagwiriye gute no kubera ko itorero ryatakaje amahame yaryo Yesu Yesu Mose Mose yahuye n'ibitangaza Mose yahuye n'ibitangaza Bakristo igihe abanyamuvira abanyamwoba abanyabyura bahunze muri Kongo ahantu bita Uvira baraje ngo bagere hari abana batangira gukina barakina none hakana kamwe mu gitondo karazinduka karaza kariturira muri Tanganyika katangira koga abaturage hano bagakubitira amashi karakomeza bakubita amashi karatambuka ara ku muhanda baramiriza karatambuka ngo kagere iri imbere ingona ihita yiburuka hano inyuma ye igira gutya abantu barayibona irasubira ibiri abantu none bavuza induru wa mwana we nanagira ngo nubundi abantu baracyari kubatangazwa n'ukuntu yerekanye ubuhanga yongera kwigira imbere cyane rimwe ntango nese kuboneka naho baherukiye umwana yahise inyuririya munsi irakururira jana na bugingo n'ubu niki nenda kubabwira shaka turangiriza aho ngaho igihe uyu mwana nyina yamutekeye icyayi cya mu gitondo arunga isukari arashyira mu mayoneze ntiyari azi ko ari ubwa nyuma ko atazongera kubona uyu mwana igihe bana sefiwe uyu mwana yamanutse ava iwabo n'abandi bana agasimba umuhanda ntiyarazi ko atazongera kandi kugaruka ukundi ige yakuye mu ikoti rye agasigara imanitse ntiyarazi ko atazongera kandi gukubitamo ibitugu muri rya koti ukundi ntiyarazi ko ari ubwanyuma ntiyari kubitekereza ntiyari kubibwira ko ari ubwanyuma Ese mujye mutekereza ko ahari tuzasohoka mu mago ari ubwa nyuma tutazongera kugaruka mu mago mujye mutekereza ko ahari tuzozinduka ubutazozindukuruka kandi ikintu kitakitwisha tukarundanya imigambi bibiliya iravuga mu gitabo cya Yakobo ngo yewe umuntu uvuga ngo nzaja mu mudugudu w'ibunaka ngo nkore ibi n'ibi iyaba ngo wavugaga ngo imana nibishaka nzajayo mbone gukora ibi mwibuke indirimbo ya ambasadazi iravuga ngo ujye uzirikana ko iherezo ry'inzira za ngo riri he riri mu kuboko kwayo niyo itegeka ujye uzirikana ko iherezo tuzamura ibiganza duheze si icyubahiro iherezo ry'inzira za bibiliya yavuze ngo bwana sifiwe uwo mutunzi
ngo aribwira aravuga ngo mbega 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 ndabigenza gute we aravuga ati ndabitoye none biragenda bite bati mfite umurima urumbuka cyane kandi ibindi bigega byari bisanzwe byose biruzuye none none ngiye kubaka ikindi kigega urugarama runini nindangiza mpunike mu imyaka myinshi cyane nindangiza mwiri mutima wanje ngo mutima we tuza ufite ibiryo byinshi bibikiwe imyaka myinshi izakurikira nta tuzaba utekana Yesu arababwira ngo icyo gihe uwo mugabo yazatekereza ibyo ngo Imana yazimubwira ngo wamupfuye ewe mupumbafu usiku wa leo nataka roho yako iri joro ibivuze n'ukuri kw'Imana nta mushashuzi urya muntu ndi Imana nta imweze si icyubahiro ibyo Yesu utekereza reka mbabwire bavandimwe ibyo wibwira muzi ko ibyo twibwira byinshi ari ibitekerezo gusa by'abantu nimuhindure ibitekerezo dutekereze Yesu wenyine gusa icyo kizatugirira umumaro nayo ibindi simbabuza gutekereza ariko nta mumaro nta musaruro nta mumaro Biblia iravuga Bwana sisi ngo twigishe kugira gute kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge twigishe Mana nyiribyo ngo unigishe kubara iminsi yanjye ngo bitume menya ko ndi igikenya menye ko ndi igikenya mana nigisha mana usobanurire menye ko ndi igikenya mana Bwana sifiwe Mordekai na Hamani ngo yatumiwe mu nkera Esther ngo arabwira ati nzovuga Sinoni nimusubireyo muzogaruke ejo ngo atashye aravuga ati noneho nakari gasigaye k'icyubahiro natekereza ko ari akantu usigaje byanze noneho narenze mu bushorishori abantu batatu Asuelusi nanje n'umugore we turaba ejo tuzozinduka ahantu ariko nanone hariho akantu kampagana agaki hari umugabo dweze sicyo hari umugabo mu banyagano nta sinza numva ntekanye byagenze bite kaza ngozo ya biranditse ngo ntukagira izindi mana mu maso yanjye ndi mana ya ntukagira izindi mana bantu b'Imana torero ry'Imana Mordekayi yewe ntukagire izindi mana mu maso yanjye ndi Uwiteka Imana yawe ngo arangize Hamani ngo abwira abari bateraniwe arababwira ngo sindatekana nta mahoro araba niki hari umugabo umbujije amahoro kaza numva ntaza nkoza abandi barubaragahagara bati none biragenda bite ejo mu gitondo mbere yuko uja gusangira n'umwami n'umwamikazi genda usabe umutwe we umuzane hano songora igiti ngo cya mikono 50 ugishinga aha nibamara bazane Hamani bazane Mordekayi ngo bamushite ku giti igitangaza igiti cyaragishongowe igiti baragishinga ngo barangize kugishinga umwami Hamani azinduka kare Bwana sifiwe mbabwira iri jambo bavandimwe igihe Hamani yazindutse ntiyari azi ko ari ubwa nyuma atazongera gukandagira mu rugo rwe Imana yazivuga ngo muri mu ntama ejo nataka roho yako ejo mu gitondo wa mupfafa we ndashaka ubwingo bwawe nataka roho yako iri joro Hamani ejo nataka roho yako tutekereza twibaze ese iminsi yanjye irangana ite ndagana he ndava he ndasha he
uburyo bwo kwitegura gufa n'ubuhe n'ukwiyeza. Birangwa umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatungana ngo azobageze gute, azobambaye ikintu umuntu ntazaba ikintu akiri umukorari, azaba ikintu yamaze kwiyeza kandi ngo kigirira nyiracyo umumaro. Yewe Haman, ndashaka ubugingo bwawe nataka roho yako. Ngo arekeza gisatsi imana kikayitungura ngo niyo abagome barariye ubugingo bw'umukiranutsi n'amambi. Iyo ngo baraye batekereza ku migabi yo kumugirira nabi, niyo birizivuga muri Zaburi ngo imana nyirimbaraga ngo nyirinkota ikemurirenge izindi zose ngo izibangukira guti kuri migambi y'incakura. Ngo izira izibangukira guti kuri migambi ngo yicakura, ngo igahingura inzoka igahingura inzoka n'ubugenge bwayo inyeregeta imana ntizitera kabiri, iziti kuri ya rimwe ngo ikayisezerera ku isuku yakabaye imana nyirihe bwana sifiwe. Ngo izibangukira gutatanya imigambi y'abagome. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ya Bwana sifiwe. Isi isiraroga igihugu kiroga. Yadusinziriza tukirara tugasagatura. Abantu bakarara mu mwijima bakirirwa mu mwijima bagatura mu mwijima. Abantu bakigira ibitangaza. Hejuru nataka roho yako. Ndashaka ubugingo bwawe. Yewe wa mfafa. Tujye dutekereza, tujye twibaza iherezo ry'ubuzima ni irihe, turabande ko turagana he torero ry'Imana. Haman ava mu rugo yizihiwe yarazi ko ijuru ryaraye rivuze ngo none wa mupfapfa ndashaka ubwingo bwawe. Ntiyagarutse. Ntiyagarutse. Icyo umuntu yakwibaza, aho abantu bajya batekereza ko mu gihe runaka tuzava muri iyi si tugiye gusenga. Oricha tumikurinda kwaru kugira ngo uzumve ubutumwa urindirwe mugakiza ubona amahoro witeze ijuru. Ni umugambi w'Imana. Imana ntiturinze mu isi ngo tuzabe bande n'abandi, iraturinze ngo duhindure ubugingo gusa. Biravuga ngo kwihangana kw'Imana ngo niko gakiza kacu, kandi ngo Imana ngo izidukuruze neza yayo, izidukuruze neza ikatwinginga ngo tugarukireyo. Nicyo Imana ishaka gusa, ishaka ko tuyigarukira kubera imbabazi igira. Naho ibindi twiraramo dutekereza ni ukutamenya iri joro twubwirwa ngo nataka roho yako. Gori ati yatutse Isirayeli iminsi 39 ubwanyuma yagurukanye n'abambari baramwambika baramufureba. Yari afite icumuri kemura rirerire yari yambaye arahetsa aherepfo arazamuka basigazaka. Atuka Dawidi aramubwira ngo ndaguca umutwe ndakugabura ibisiga byo mu kirere. Ariko ntiyari azi ko byari byavuzwe ngo wamupfuwe iri joro ndashaka ubwingo bwawe. Yewe Goriyati, iri joro ntiyari azi ko ari ubwanyuma. Igihe inyuma hari apresiasiyo y'abaturage ibihumbi n'ibihumbagiza, ingoma zavuze abafana ku igoro ryabo, baza baririmba basaze, ntibari bazi ko Imana yavuze ngo iri joro ndashaka ubugingo bwawe. Iri joro nibwo bwa nyuma Goriyati tuzongera kuboneka. Iri joro ndashaka ubugingo bwawe.
irijoro ndashaka ubugingo bwawe. Mutekereze umwami w'Isiriya ya bonese kanangirize ku buhamya gira nsenge umwami w'Isiriya ngo yatumye Sisera n'abasirikare n'amagare 900 icyo gihe afite amashar de komba 900 arabwira ngo bajya kurwanya Isiraeli baragenda ngo babonye atinze naho Yayeli yari yamaze kumutikura urumambo muri nyiramivumbi rwahurutse ngo nyina akabaza ngo se ha Sisera yabaye iki ngo bamubwiye nkuko yatekerezaga ngo barambwira ngo baracyagabana iminyago ngo n'abakobwa beza b'Abisirayeli none wowe uratekereza iki kintu nyina arababwira ngo naje nuko natekerezaga naho ntiyarazi ko burya yavuye kwa nyina atazongera kugaruka haba na rimwe Imana yari yavuze ngo iri joro ndashaka ubugingo bwawe rwari rwarangiye iri joro nibwo bwanyu ijoro nagize agahe gato yakavuye ku Mana kancaho umva ubugingo buguwe neza ndanezerwa gira nsenge gira ndangize nakurikiranye amateka y'abantu baguye muri iriya bato ya Titanic muri 1912 Titanic iriya bato yazitse yarimo abantu 1500 yarimaze kugenda ibirometero 2205 iriyo mu nyanja hagati bari bashizemo indirimbo muri bafu yayo mungana inyanja yose indirimbo yo mu gitabo cyo gushimisha ya 35 indirimbo yo mu gitabo cyo gushimisha niyo bari bashizemo ihayo mungana yose uko yakabaye indirimbo zineze za ariko mana yanje irimo ivuga ngo umbe hafi mwami Yesu ngo uhungiyeho umbe hafi yanje iraririmba ngo batoyagonze saa sita n'igice izika saa munani zirenga iyo ndirimbo ngo iki yayo mungana abantu bararuha baracika n'5500 bavuze induru baraboroga iyi ndirimbo yo mu gushimisha 35 iki yaririmba ngo umbe hafi mwami Yesu ngo uhungiyeho mana yanje bararuha iraruhira zika baragenda na bugingo n'ubu ibiri yavuga ngo mbona inyanja ngo zigarura abapfuye mbona inyanja zigarura abapfuye ndirimbo yaririmbwe na Sara Flower yaririmbye yasomye ibya Yakobo umunsi yiseguribuye arayiririmba yuzuye umwuka wera w'Imana kandi cyantangaje umunsi umwe ngo abagabo batatu babongereza ba profesori muri kaminuza y'abahanga ngo barabage gusura Palestine ngo bageze muri Syria ngo basanga abana bari kaminuza bagize uruziga ngo bari bafatanye kujya twa gatugira Christes ngo babaririmba iyi ndirimbo ivuga ngo umbe hafi Imana yanje ngo uhungiyeho umugabo umwe muri abo bari babigisha muri kaminuza ngo arapfuka amaho yarageze ngo arira n'agahinda gatangaje ngo aravuga ngo kuva yumvise indirimbo ngo ntarumva indirimbo nk'iyigeze ku bugingo bwiwe ndirimo gusivuga ngo mbe hafi Imana yanje ngo uhungiyeho. Undi munsi batongwari ijyanye abantu iriya mu burasirazuba bwa kure iriya kure ngo yari irimo umugore umwe wari ugiye gukora akazi ku misiyoneri yari yasezeye urugo rw'ibitoro ryamwerekeje aragenda ngo bageze ahantu icyombo cyari kibajyanye iruhande rumwe rurazika asigara bararuhama ngo bari ku nkome ntacyo bari kumutabara ngo yaruhamye bamureba ariko ngo ataracikana ngo yazaririmba ngo umbe hafi Imana yanjye agafuro karoro kararenga wa mugore arasezerise ararigitarahwera aravuga ngo umbe hafi Imana ngo uhungiyeho Mana umbe hafi Imana toro ry'Imana umbe hafi Imana yanjye ngo uhungiyeho icyo gihe cyose ntibari bazi ko Imana yavuze ngo ndashaka ubugingo bwawe ndashaka ubugingo bwanyu. Ese bantu b'Imana
ijoro imana imana iravuga ngo ndashaka ubugingo bwawe imana iravuga ndashaka ubugingo bwawe urihe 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 uhindurirwa amateka nkava mu ipantaro itobotse idoze n'indodo z'imifuko kaja ku makoti igihumbi na magana atanu ni nta kumana uko ndake ntucigeze kiba pi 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 imana bwana sifiwe imana irashaka gusa impinduka zo mu mutima umbe hafi mwami yesu ndagushaka mwami yesu ibyiza twoja mu ijuru nka Lazaro tukazabona Yesu tukazicara mu gituza cye mwari muzi amakuru ko abapagani bazorangiza abakristu bicaye mu bwami bw'Imana Lazaro ari kuzimiyo ngo yarangije nyamutunzi arangiza Lazaro aramumenya neza ngo arahamagara ngo nimwohereze Lazaro abasigaye bazorangiza abo babanaga barageze ibwami bicaranye na Kristo ari umukwe n'abarabageni Ijoro ndashaka ubugingo bwa ijoro ijoro ndashaka ubugingo bwa nigeze mbabwira abanyatanzania bari hafi yo kogoroka iwabo ubwato bwarasetse bahita bari gito bakuramo bakeya batumbye babakandagira amazi akazanyura hose barapfa abantu baratonyoka imirambo barayikorera muri 96 baririmbye indirimbo izi nkoraho ndayifite mu telefone kukiriyo bakorari bagenzi babo bararirimba ngo ndugu zetu walikufa maji ngo walikufa wakiwa ni makundi wawili baravuga ngo heri wafao katika jina lake Yesu ngo ahirwa bapfafira mu mwana muraba bafwe ntituziyo berekeye bamwe bashobora kuba baragiye mu bwami bw'Imana abandi baragiye mu bwami bwa Satani ngo barazamutse ntituziyo bahaye twize ijoro wa mupfafa we Yesu aramubwira ngo uri muri rata ngo ufite ibyurya ejo ubwingo bwawe Fata kandi ko gutekereza ese iherezo ryanje rirasa rite ndihe umuntu umwe yaraje arambwira ikintu gitangaje kandi cyiza yarambwiye ngo muri 40 ingahe ngo babahaye amatelefoni ari babiri iyiwe ngo ikarangiza bateri vuba ngo ahita ahinduranya bateri ya mugenzi we ngo ayishyira muye noneho iyi agazishyira vuba ngo ayishyira mu ya mugenzi we arambwira ngo icyo kintu ngo cyahagaze mu mutima we y'imyaka yose ngo sinari niringiye kuzobona Yesu sengera ndebe ku iyi bateri yomvaho nkazabona Yesu sengera ndebe ku ibateri y'abandi nahinduye muri telefone iyo mvaho nkazabona Yesu bwana sivyo iri joro ndashaka ubugingo bwa wa mupfapfa Data arashaka ubugingo bwacu. Data aradushaka. Turabande. Kadusenga Imana. Mwami Imana yacu. Turi imbere y'amaso yawe. Abangana gutya mwami turadamarara tukigira nk'abandi bose muri yisi tukirara tukareka kwera kwawe tugahindana tukibagiza urupfu no kugaruka kwawe nami mana yacu mana y'imbaraga n'amahoro Ugenderere buri wese uganiriza imitima n'indiba yayo mwami Imana yanje wigarurira imitima mana ndasabira iyi mitima
mitima iraha ngwe kugarukire mwami turasabira ubugingo bwose burura ngo butekereze mwa kwiherezo ryawe batekereze kuzagaruka kwawe no kuzahagarara imbere yawe ni wowe mana yonyine utwigisha kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge utwigisha kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge utwigisha kubara iminsi yacu kugira ngo tumenye ko turi bikenya mwana mana ndagushimiye ndagukenguruka icyubahiro kugarukiri uganiriza imitima n'ubugingo abantu barushaho cyane gusangira ibivuye iwawe ndasabira bose kwezwa no gutunganywa n'amaraso y'umukiza niwaza bazagusanganire amen reka dukomere imana mashikubwiwe ntabwo mvuga amagambo menshi ariko yavuze ijambo ubuhamya nkomeza kuritekerezaho nsanga ari igira ibisobanuro bibiri buriya hari ubuhamya bw'imyitwarire iyo uvuze ngo uriya muntu agira ubuhamya biba bivuga yuko agira imbuto nico buriya cya mbere bisobanura agira ubuhamya bwiza mu batizera no kuvuga ngo agira imbuto nziza zishora gutuma abantu bamubonamo Kristo iyo niyo dimanso yatinzeho yayivuzeho kandi nyikunda kubi nizo nyigisho nkunda cyane kandi Pastor Sunzu ndabizi ko ari nyigisho ziwe nawe izo tuzihurijeho kabisa ariko akaba n'irindi jambo ryitwa ubuhamya bwo kwibuka iby'Imana yakoze naryo murarize niryo njewe nibutse niryo ngiye kuvugaho umunota nk'ibiri gusa mbere yuko twakira umukozi w'Imana hari umama hari witwa mama Greshome yahaguruka harya ni Jacqueline izina iryo niryo ya mama yeho cyane kandi n'umutware w'iwahari ngira ngo bazanye n'umutware we n'abana babo umutware we ndamubona hariya abana sinzi aho bari aha n'umupasiteri ntabwo benshi bari bamuzi uretse abantu twatangiranye Foursquare nibo bashobora kumwibuka sinzi ko iyo mbishobora nari kumuha umwanya akabuhamya akatwibutsa ibintu bimwe na bimwe ariko kwere ko twageze avuga ubutumwa biri none ntibikunda ariko nkwemereye yuko uzaza hano tukaguha umwanya ukaduha ubuhamya ukavuga ibintu byinshi ko mudakomeye Imana amashi ndamwibuka umunsi wa mbere dusiza ikibanza umunsi wa mbere dusiza kino kibanza ntiyari umunyetorero wacu ariko umunsi wa mbere dusiza ikibanza dushaka kubaka akantu twari twarubatse hariya umunsi wa mbere turi munsi y'igiti hariya yaraje aza gufatanya natwe gusiza atari umukristo wacu kandi icyo gihe nicyo gihe yaduhanuriye ari mu bantu b'abahanuzi nemera cyane muri sinzi uko nabivuga cyane sinjya nkunda guhamya abantu muri ubwo buryo ariko kabisa byinshi mu by'Imana yamubwiye kuvuga turabibona twishimiye kubana nawe n'umutware wawe kuri uyu munsi reka dukomere Imana amashi ku bwabo karibu wakwikaze hanyuma turi kumwe na Pastor Myasiro nawe benshi baramuzi reka bamuzi bakomere Imana amashi urabona ko ari bake Myasiro nawe niwe wa mbere wayoboye gatatu ni nawe wakaguye wa mbere kuko yagakuye mu bantu nka 10 hano akageza mu cya kabiri cy'inyubako so agatatu rero mubona none uyu niwe wakayoboye reka tumukomere Imana amashi nawe kubwiwe
hagiye hazana abandi bayobozi inyuma yiwe haje undi muyobozi inyuma yiwe ariko navuga yuko kafashe shape icyo gihe ari ukayobora atangira so numva namuvuga cyane ntabwo yaje kubwiriza hano afite urusengero ayoboye hano Kimisagara nitwe twamusengeye nk'umupasiteri bwa mbere ku nubwa kabiri abo murevera so n'umwana wacu mu mwuka ariko n'inshuti so impamvu uvuze ngo ubuhamya shaka ndangiriza ngaha buri umukristo ameze nk'umuntu utwara imodoka ameze nk'umuntu utwara imodoka abantu batwara imodoka igira ahantu hatatu kurebera shaka ngo buri umukristo aha agaciro aha mbere umuntu utwaye imodoka rebera ni mu madirisha yombi amadirisha azamwereka ahageze ahamagaze gutyo nuko abantu bose bageze aho ugeze ubarebera mu madirisha yawe mu modoka hakabira umuntu arebera ni retroviseur ziba ku ruhande cyangwa imbere urebamo ibiri inyuma yawe ahantu ha gatatu umuntu utwaye imodoka areba kandi agomba kwitwararika cyane ni imbere muri parebrise naryo ni idirisha ni kirahuri gituma areba imbere yanjye umukristo mwiza azahageze ari mu buzima bw'umwuka ari muri bwa buzima bw'amabuye bamurunzeho buriya buri muntu yavugaga ibuye buri muntu akamenya ibuye iri muri ho none ni ukuvuga ngo akivuga ibuye wahita gureba iryawe aho ugeze urahazi no mu mwuka ugeze urahazi ariko ikintu kijya gikunda kuba kibi ni ukureba gusa ugeze rimwe na rimwe hakunaniwe ukananirwa kwibuka ngo urebe no muri retroviseur ikwereka aho Imana yagukuye ikwereka ibyo Imana yagukoreye iyo urebye ibyo Imana yagukoreye biguha imbaraga zikubwira ngo iyanguye hariya izangeza naho ngiye ntabwo birangirira aho ugeze iyo wibutse aho wavuye so nibutse munsi ya kiriya giti twari turi nibutse aho Imana yadukuye bituma nibuka ngo rya rembo rya gatatu ryaho Imana ivuga izatugeza nzabagezaho navuze nzabageza nzagera ku cyo yavuze nzagera naho yavuze kubera yuko aho yankuye niho hari yagoye kuva kurutaho ngeze naho ngana bishaka kuvuga ngo Imana yacu niyo kwizerwa gukura mu mwuka bibahe gutekereza ku byo Imana yakoze muri aya masengesho y'uyu mugoroba bibahe rimwe na rimwe kumva situasiyo urimo no kubona Imana muri yo ariko cyane cyane biguye kwiringira urugendo Imana yatangije yatangiye urugendo niyo kwizerwa nibuye niritakuvaho none ejo rizakuvaho nirigutindaho ntirizaguheraho kubera yuko Imana yacu ishoboye imbaraga z'ubuhamya shoreje ahantu ndahita nasohoka simvuga kuri Pastor Sunzu bari banamwakiriye ariko ndashima Imana yuko nta mazi yageze hano afite ikibazo cy'umwana urwaye hano turitanga ubushobozi buraboneka bwo kumuvuza hari abantu babyibuka ko byabaye ntimwokomera Imana amashe nganira na Pastor Sunzu namenye ko bafite ikibazo cya kamera kandi mu bigisha beza bariho bagombye gukurikirwa mu matorero menshi no mu itorero ryabo amatorero menshi ajyamo cyane cyane hariya muri Congo murabizi live streaming ntimeze nk'uko bimeze mu Rwanda no mu itorero ryabo arimo natekereje mbere yuko muha umwanya ngo abwirize ntabwo ari byo kubinginga nta nubwo mbakoresha ibyo mutateganyije nta nubwo nkora fundraising umuntu umwe wenyine yayitugurira tukama duceceka icyo namwemereye niki nuko ukwezi kwa kane kugomba kurangira iyo kamera yageze iwabo sibyo kandi nziza
kugira ngo nguha amahirwe na ufatanye natwe bashireho nimero hariya ya World Remit turayifite imwe udukurikira online tubonye abantu 25 batanga amadorari 100 cyangwa 100,000 cyaba kivuye mu nzira tubonye abantu 50 batanga 50 cyaba kivuye mu nzira so ni wumva hari ico wabikoraho ubikoreho iyo nimero iri hariya ni wumva wafata mikro sinzi ko tukibonye umwanya kuko ntabwo twaje gukora fundraising ariko ico nababwiye ni kingiki iyo kamera igomba kuboneka mu kwezi kwa kane tukamubwira ngo ngiya kamera iraje murabyishimira kambabazi kikiri muri mukwishima kubona imirimo ihaye ikorerwa hano muri iyi minsi hari uwo bijya bishimisha umunsi zahagarara hano nkababwira ngo mumbibe mu ntimuzabikore kuko nziko tubanye n'Imana ariko umunsi nzababwira ngo mu rusengero kuko kamera ntabwo ari yasunzu siko bimeze afite imodoka yiwe kadushima Imana kubwo ico kintu naco ariko karavuga ngo abantu bavuga ngo sunzu numuvuga butumwa wabo bakunda hari uburyo mwo mukurikirana bwiza atabanje kuza mu matorero yandi yamutumiyeho bikora neza birashoboka birashoboka niba bishoboka rero ugikore cyane nutagikora tuzaho uwo mugisha uzava kigakorwa harushaka mikrofone babiri batatu ntawe naganye ijambo ariko twabahe na nimero twari twavuze ko ari bwo buryo bwiza bwo gukoramo